Witwa nde, bro? Olivier. Olivier, match uyibonye gute? Match ukuntu nyibonye yari 50-50, sibyo? Yego. Ariko mu by'ukuri iyo urebye APR na Rayon Sport ni amakipe yigana mbere y'uko ahura, sibyo? Yes. Ariko mu by'ukuri APR, sibyo, na Rayon Sport, Rayon Sport yahabwaga amahirwe. Impamvu yahabwaga amahirwe ni iyihe? Ni ukubera yuko yari ifite mayonnaise ikora, yari ifite umukino ukinika kuruta APR. Bo baramenyanye kuruta APR. Impamvu mu icyo kintu, sibyo, ni uko Rayon Sport, sibyo, n'abandi bafana bose b'umupira w'amaguru niyo bayihereza amahirwe, kubera yuko Rayon Sport yakoraga ibintu, niyo yaherwa amahirwe kuko umwataka wawe niwe wa mbere ufite ibitego byinshi. Ubwo muri top 5 ifitemo abataka babiri bayo bafite ibitego byinshi kuruta iya APR. Kandi ikindi, APR umutoza wayo yarahuzagurika, arahuzagurika cyane, ahindura ekipe nyine uko abyumva, ntabwo arafata ekipe nk'uko Rayon Sport ayikora. Ariko mu by'ukuri izi ngewe maze imyaka irenga 15 ndeba iyi derby, ugendeye ku myaka yanjye ngewe mfite. Ariko iyi derby, nubwo umukinnyi yaza avuye hanze, ikintu kigaragara, iyi derby arayibona, arayifeelinga, sibyo? Yego. Niyo mpamvu mbwira bino bintu rero, ugomba kumenya ni uko yuko iyi match itegurwa ku buryo bw'imitekerereze no ku buryo bw'abafana. So, habuze iki ngo Rayon Sport itahane amanota 3? Habuze iki ngo Rayon Sport itahane amanota 3? Ikintu cyabuze, abakinnyi ba Rayon Sport, nubwo dufite abakinnyi barenga batanu bafite bwa bumenyi bwo kuba bazi Classico, bazi derby yo mu Rwanda. Wibuke, byibuke, abakinnyi ba Rayon Sport harimo abakinnyi barenga batanu, batandatu bazi derby yo mu Rwanda. Uzi impamvu bayibuze se? Impamvu ni uko bo ubwabo ntabwo bigiriye icyizere. Kwigirira icyizere nkubwira ni uburyo ki abakinnyi bagiye bakina. Nunabireba mu gice cya mbere, abakinnyi ba Rayon Sport bari inyuma, twe twubataka, aba APR babataka. Ntabwo nabibwira yuko iyi derby ihuza ibintu byinshi bitandukanye, ariko mu by'ukuri abakinnyi ntabwo ubwabo bari bari tayari ba Rayon Sport. Nibibona ni batanu barenga ba APR bazi iyi derby ya APR na Rayon Sport. Bayikinnye inshuro zirenze imwe. Irenze imwe. Nureba iyi derby ya Rayon Sport, iyi APR na Rayon Sport, umuntu bita ni Sefu. Sefu, Sefu. Sefu yakinnye iminota azizi derby, agikina muri APR akajya no muri Rayon Sport, arabizi. Harimo ba Ombolenga. Harimo Ombolenga Fitina amaze imyaka 7 muri APR na Rayon Sport, muri APR. Urabona babuze ikintu cyo gukora ikintu bita urabona mu mupira w'amaguru, sibyo, nanjye nawe ukina gutya, Ombolenga habuze ikintu cya combativité cyangwa se no kwiyumva yuko babishoboye. Babe babikora. Ko babikora, ikintu bita icyizere no kumva ko babikora, you get? Impamvu nkubwira bino bintu, ngiye kwigirira icyizere na combativité no gukoresha, urabona, no gukoresha ya macenga ya transition umutoza babwiye. Rayon Sport bari kubikora, njye nabibonye. APR ntabwo bari kubikora, ariko APR bakuze mu mutwe, bakoresheje ikintu bitwa nyine ya mayonnaise ya APR yafashe kuri uyu munsi wa APR. Ibaze APR ntabwo yakina umukino nk'uyu nguyu, ariko bawukinnye kuri Rayon Sport. Kubera iki? Ntabwo bari abakinnyi ba Rayon Sport ntabwo bigeze biyumvisha ko babikora, niyo mpamvu. Rayon Sport ni ekipe yagaragaje ko ifite attaque iryana, ariko na APR ikagira defense ikomeye. Ntabwo twabonye iyo attaque ya Rayon Sport iteza ibibazo cyane bikomeye inshuro nyinshi imbere y'izamu rya Rayon Sport, bivuze ngo defense ya APR yayimize, yayibashije. Ntabwo navuga ko yayibashije cyangwa yayimize, ariko mu by'ukuri nureba nibyo nababwiye, abakinnyi ba Rayon Sport hari ikintu birengagije, sibyo? Birengagije yuko bafite experience y'iyi derby. Bashobora kuba barakinye muri APR cyangwa muri Rayon Sport, ariko bafite derby, bafite experience y'iyo derby. Ikintu nababwiraga ni nibyo mbabwira, uyu mupira wo mu Rwanda, nshimira na nyakubahwa Perezida wa Repubulika iki gikorwa yishyiriyeho, ni ukugira ngo twitesitinge wowe ukunda umupira bingana ute, sibyo? Urabona match ya mbere yari gufungura iyi stade Amahoro. Ariko nubireba twaranganyije. Impamvu twanganyije, twabyise yuko twari turimo turanyerera, tunyerera ibibuga, godiyo bitadukundira. Bwari ubwa mbere. Bataramenyera. Tutaramenyera, ariko ubu aka kanya ntabwo ari ubwa mbere. APR Turamenyereye. ikiniyemo kenshi cyane. APR ikiniyemo kenshi, Rayon Sport yakiriyemo Gasogi, subizi? Yego. Yakiriyemo Gasogi. Impamvu mubwire bino bintu ni ukubera yuko uyu mupira, wowe nk'umuntu uzi ikintu uri gukora, sibyo? Rayon, APR aka kanya tuvugana yakagombye kubitsinda Rayon Sport, kuko ikiniyemo, Rayon Sport ikiniyemo rimwe, APR ishobora kuba ikiniyemo inshuro zirenga ebyiri, eshatu. Ariko APR ni ekipe muri iyi minsi itari guhabwa amahirwe kubera performance zayo, kunganya kenshi, ibintu nk'ibyo bituma abantu bayishidikanyaho. Impamvu iri kunganya ni umutoza afite, ntabwo aramenyera abakinnyi, ari guhindura ibintu byinshi, ari gushira ngo amenye abakinnyi, sibyo? Kumenya abakinnyi egare yuko ugomba nyine guhindura. Dufate urugero mu Bwongereza, ntabwo ndi butoze mu Bwongereza, hano turi mu Rwanda, ariko nureba Amorim arahindura transition nyinshi muri Manchester United, urabibona? Arahindura transition nyinshi kubera kugira ngo amenye abakinnyi. Uyu mutoza afite uburyo ki yamenye abakinnyi, ariko ntabwo n'ubu arabafatisha. Afite abakinnyi yamenye aka kanya, ari nayo mpamvu mbwira ngo yakagombye kuba aka kanya azi abakinnyi kuva dukina ifungura. Erega, umuhuro muri Mu Stade Mahoro. Amahoro, mu Mahoro. Urumva rero umutoza arakeneye kugira ngo byibura, ntabwo arafata icyemezo, ubu akagombye kuba azi ekipe, ariko uburyo ki akora ahinduranya cyangwa se akora transition cyangwa se asimbuza squad yiwe. Asimbuza cyangwa se ahindura 11 babanzamo. Nakubeshya, igenda umukinnyi ndi umukunzi w'umupira, nakinnye umupira kera nubwo mutamenya, ariko njyewe narebye nsanga hari uburyo ngomba kwitwaramo. So amanota asigaye hagati ya APR na Rayon, urabona APR ifite ubushobozi bwo kuba yayakuramo cyangwa Rayon irakomeza yance? Mu gihe umutoza atarafatisha ikipe, ataramenya 11 babanzamo, amenye uburyo ki abakinisha, biragoye. Ndakubwiza ukuri, sibyo? Biragoye kubera impamvu nkubwira ngo biragoye ni ukubera yuko umutoza yagaragaje yuko abakinnyi umwe ashyizemo cyangwa abanje kuri 11, biragoye ko yaba nyine yababwire, yabaha umwanya cyangwa abizere, kuko nubibona, dufate mu Bwongereza, sibyo? Umuntu bita Enzo muri Chelsea. Maresca. Umutoza Enzo Maresca yagerageje gutangiza 11 abanzamo, ariko abaha umwanya, akorera ya transition, afata n'ikipe ya kabiri nayo ya transition kugira ngo amenyere wa mukino we ashaka. None ubu aka kanya Chelsea uri ku mwanya mwiza muri Premier League, sibyo? Nibyo mabwira hano mu Rwanda, dukeneye abatoza, sibyo? Nubwo bamuha igihe, niba muri icyo gihe akore ibyo agomba gukora, narangiza gukora ibyo agomba gukora, nibarangiza bamwizere. Hanyuma niyo APR itatwaye iki gikombe, Rayon Sport ikagitwara, ariko bakamuha iyo transition ari gukoramo, ku buryo ahuza amakipe, mayonnaise igakora, ku buryo umuntu wareba kuvuga ati APR ifite umukino runaka ikina utandukanye n'indi kipe. Okay. Urakoze cyane rero ku bw'ubusesenguzi duhaye, ubwo n'ubutandi tugukenera tuzakubona. Nta kibazo. Sawa.